Icyiyoni na Bakame. Amapfa yarateye, Bakame irasonza, maze yibuka ibyo gusuhuka, iti: "Mu Kinyaga mpafite mabukwe, nahakuye inka zanjye umunani." Bakame iragenda, ibonye inaniwe, ijya mu gicucu munsi y'igiti, irora hejuru, ibona icyiyone gitamije umunopfu w'umutari nkunda agatukura. Bakame ikarusha, iti: "Henga nihendere ubwenge cyiyone." Ati: "Amashyo cyiyo, urakoma neza, noneho si ubwiza ufite, urasa na bike." Bakame ivuze ityo, ikindi cy'igipfu kiti: "Uburanga mbuhwanya n'ihoho." Gihera ubwo ngubwo cyasamura ikinwa, umutari uragwa, Bakame irawusama. Bakame iti: "Cyiyone, wimena umutwe." Icyiyoni nacyo kiti: "Gapfa utambyiniye wagisambuwe." Kiti: "Umpenzi irya none." Gisigara kimyiza imoso. Inkwavu mu bantu. Ni gute inkwavu zabanye n'abantu? Kera habayeho abana babiri, umukobwa akitwa Karabo, umuhungu akitwa Kagabo. Kagabo yari muto kuri Karabo. Iwabo bari baturiye ishyamba. Iryo shyamba ryabagamo inyamaswa yitwa Bakame, ikaba n'inshuti y'abo bana magara. Yakundaga kubafasha gutashya, barangiza ikabaherekeza, ikabarenza ishyamba, hanyuma ikagaruka. Ibyo biba igihe kirekire, kugera ubwo Bakame yifuje kujyana nabo ngo bibanire. Umunsi umwe ba bana baza gutashya, Bakame ibabonye iribwira iti: "Uyu munsi ntibacika, ndatahana nabo." Karabo na Kagabo bayikubise amaso barishima, barayihobera, ibasaba ko bakwijyanira. Mu gihe bakibitekerezaho, imvura iba iraguye, bajya kugama, bambuka umugezi, biroha mu buvumo, basanganirwa n'impyisi. Impyisi ikubise amaso Bakame n'abana, iriyamira iti: "Murakaza neza mboga zizanye." Bakame isubiza Warupyisi iti: "Ngo zizana, uzi ukuntu uyu muhigo wanduhije?" Yungamo iti: "Kandi bihehe njya mbona uzaba barihima. Ubwo se ko uyu muhigo nawukuzaniye ngira ngo twumvikane uko dukwiye kubana, ku buryo igihe uzaba nta kintu waramuye nzajya ngufasha guhiga. None nundya uraba wungutse iki, ko n'ubundi uzongera ugasonza?" Warupyisi ibaza Bakame iti: "None uragira ngo tubigenze gute?" Bakame iti: "Aho twambukiye nahabonye igiti cy'ipapayi, ndagira ngo ufashe dusarure amapapayi. Nabonye yeze, ndi burye, ubwo nawe uri bube wica isari." Warupyisi iti: "Waretse se nkaba nsamuye aka gato, umukuru nkaza kumwikuza nyuma." Abana babyumvise barushaho kugira ubwoba. Bakame ibwira Warupyisi iti: "Ihangane, dore imvura irahise, ahubwo reka tugende ufashe gusoroma ayo mapapayi turire rimwe." Warupyisi iti: "None se ko ntazi kurira ibiti, ndakumarira iki?" Bakame iti: "Ntacyo bitwaye, turifashisha umwe muri aba bana." Warupyisi, Bakame n'abana barasohoka, berekeza iruhande rwa wa mugezi wari wuzuye. Bakame ibwira Kagabo ati: "Ambukira kuri kiriya kiraro, wurire kiriya giti cy'ipapayi, nugerayo ndakubwira ikindi uri bukore." Irahindukira ibwira Warupyisi iti: "Nawe ugiye guhagarara muri ariya mazi, uriya mwana natera ipapayi, wowe uri bukubite umutwe nk'utera umupira ingereho." Bakame ikimara kuvuga ityo, Warupyisi yihutira guhagarara mu mazi itabanje no kubitekerezaho, yikubita mu mazi, imira nkeri, irashya imigeri, ihita ipfa. Bakame Yiterera hejuru iti: "Imanukire dutahe Kaga, Warupyisi yapfuye." Bakame ijyana n'abana, nuko ibana n'abantu gutyo, ibaho, irabyara, irororoka. Inkwavu ziba zikwiye mu bantu kubera abana. Si njye wahera, hahera Warupyisi.